Ndabona amageze we, dore nguyu, dore Ari hehe? nguyu we, dore Dore nguyu. Kamera, tebuka. Dore nguyu. Tebuka. Muze Tebuka. mufashe, dore nguyu, dore We. nguyu, dore nguyu, We, dore we, we. nguyu. Yari yanyeretse amafoto. Uretse. Yari yanyeretse amafoto. Urahinguka umutwe Wigenda. ndawumena Wigenda. njye. Wigenda. Hagarara hamwe, hagarara hamwe. Wigenda, afite Hagarara hamwe. mashini n'intebe byonyine, ibindi arabimpa. We, buretse, Ibindi arabizana. Niba yayitayemo hariya mu mazi, bro, ariko Utaducika ariko. We, urajya he? Urajya he? Ngwino. My data. Ufate we, ufite mashini itamereka. Ufate media mubifashe. Fata. Tora. Wa muganga ni umuhatari hewe we. Bampayemo 300. Ukoze ikintu gikomeye cyane, mana we. Ubu koko ndagushi. Gaje akamatera kugira impasi gakamatera. Umuvandimwe wawe sinzi njyewe no uretse yuko usanzwe n'ubundi nkunda kwisekera, si byari ngombwa no guseka. Ndababaye, bro, ndababaye kabisa. Okay, tugende rero tujye kureba uwo muntu, turebe ko koko ibyo muganga umuti yavuze ko wenda hari uwo yaguhaye mu ntoki se, cyangwa wenda we hari ibyo yakoze akuhereza undi muti mu ntoki. Njyewe hari uwo yamaye mu ntoki, dore Ariko hari n'ibyo ngubu. yakoze. Ubwo urumva nimba tugiye kureba uwo muntu, hari aho ari, ubwo wenda ashobora kuba. Njye nimagera ndaza kumuvugisha, yandangiye. Yandangiye ahantu ari, ahubwo tugende, tugende. Bakunzi ba Kigali News 150, mukore subscribe nyamuneka, like, share ndetse na comment, no kuri zindi channel zose mugenda mudusangaho impande n'impande, harimo ku Murongo TV. Banguka, Ndetse bro, banguka. Ndiriye harya Large Empire no ku cyoma Banguka 500 mugire ho mukore atacika. subscribe, Uretse yuko ubu yamuziritse, like, share ndetse na atacika. comment, tujye tubana umunsi ku munsi. Ntabwo yacika. Nta ahantu kwamanuka, kameramani abasha kwamanuka. Banguka, ngenda Kameramani abasha kwamanuka ngenda cyangwa ufashe kamera. Ngenda kuyobora, banguka, banguka. Ngewe ibintu yankoreye, mbashije kubona televiziyo yanjye ngewe. Ubu murabibona nimba yabikwijeje. Nk'umunyeshuri, urumva mashini niba iri mu Aba ari kazi, ikintu cy'ingenzi iba ari ikintu igufasha cy'ingenzi. amasomo ya buri munsi. Iyo nawe uretse iyi televiziyo nuza nayo najyanye. Iyo phone niyo Iyi phone wasigaranye gusa. yonyine niko ufite konyine. Ayaya. Umve Abajura uko nabo. noneho umuntu noneho n'amabogisa Ayibaze. cyane, ni umusazi. Ya, nyamuneka mukore subscribe. Ariko hari benshi cyane mugiye mufite ibibazo bigiye bitandukanye nk'iby'uyu nguyu. Wenda turebe ibyo muganga yasezeranyije uyu nguyu ko aza kuza kuba yabimufasha, tukareba ko uwo muntu wenda yamufatiye aho ngaho ari, nk'uko tugiye kumureba. Biramutse bikunze, ibyo yasaba byose, ariko ibintu byanjye ngiye nkabonamo na bikeya mu bimbabaje. Ya, bajura rwose ni hatari. Mba ngira ngo ndebe Ntugire yuko ubwoba, ni inzira z'ibisambo. Nta nka data. Inzira z'ibisambo ni ibintu biba Kameramani, bitoroshye. wirinde Ni ibintu atakubita biba kaci. bitoroshye. Ngo ni inzira z'ibisambo, ndagazwe. Mu rutoki hano ni i Cyangugu, hano ni i Cyangugu. Cyangugu, ariko ngo haba abantu bagira n'iki. Twagiye rero. Ampaye nka data. Kwino tugende. Ahantu urabasha kuhamanuka wowe kabyara we? Ndababaye, bro, ndababaye. Ndahira, ahantu urabasha kuhamanuka, zankufashe, kankufashe wowe. Ndababaye. Umanuke, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Mwe Bereka ahantu munkurikire. umanutse, habereke mbako wigenda. Ampaye nka data. Munkurikire. Izi ni inzira z'inzitane zandi bakora nese ni heze. Munkurikire, ni hano. Kamera, ahantu wabasha kuhaca? Ni hano, njye yanyoboye. Okay, mbako wigenda. Yanyoboye. Iri ni ikosi, simbuka turebe. Uyu mujura ko bamuhanyera mu mazi. Ntibyoroshye. Cyo nzi cyo ndamufata. Aya mazi uri kuyabereka neza, ni inzira y'inzitane, yafata neza ayo mazi. Ndamufata. Umva, abajura noneho babahannye. Hano urasimbuka cyangwa uyimfashe zana nyigufata? Okay, maye nka data, mva ko abajura bigenje kabo. Wumve, ndabona Kashobotse. amageze we, dore nguyu, dore Ari hehe? nguyu we, dore Dore nguyu. kamera, tebuka. Dore nguyu. Tebuka. Muze Tebuka. mufashe, dore nguyu, dore We. nguyu, dore nguyu, We, dore we, we. nguyu. Yari yanyeretse amafoto. Uretse. Yari yanyeretse amafoto. Urahinguka Wigenda. umutima wumera Wigenda. njye. Wigenda. Hagarara hamwe, hagarara hamwe. Wigenda, afite Hagarara hamwe. mashini n'intebe byonyine, ibindi arabimpa. N'ibindi arabizana. N'ibindi arabizana. Kuba twamubonye. N'ibindi arabizana. Ko ntaho ujya. N'ibindi arabizana. Nagiye Sha, kukubitira ariko ntacyo n'ibindi bimaze. arabizana. We, bite? Wamubonye, wamubonye. Nta kindi muganga yakubwiye ukora? Wamubonye. Njye yambwiye. Njye yari yambwiye. Wumvise namubwiye njyewe ikibazo cyanjye, nagusobanuriye. Aha ngaha turi i Cyangugu. Ntubibona? Ntubibona? Njye Ndakubibona. n'igihe guhamagaye njyewe, dore umujura ndamufashe. Njye yambwiye ngo nindamuka amufashe, njyewe ndamuha 70,000. Wumvise, anyereke umujura wanjye. Ariko wamufasha, aya mbere wamuhaye nangahe? Njyewe nawe namuhaye 35,000. Ubwo hasigaye itatu bitanu. N'ubundi kubera n'ubushije, n'ubundi ni umuganga wacu wari iwacu. Mwari muziranye, niyo mpamvu. Twari tuziranye. Ah, wasanga niyo mpamvu N'ubundi yaguciye hari undi make. we yabikoreye, hari undi yabikoreye. Ubwo ngubwo birasaba yuko n'ubundi mpamvu namuhaye 35, nawe nizeye yuko biza gukunda. None si ngibi, yari yampaye amafoto. Abaganga ni abanyabuhanga, Yampaye ni n'amafoto. abanyabugeni. Dore ngibi, kamera, shyiraho kamera, shyiramo kamera, abantu Yabaye bamubone, ni Nta nacyo kindi nabahamagariye. Ah, none watubwiye Icyo ko mu nabahamagariye. bintu bakwibye harimo flat na radiyo. Ko nta bihari. Yanyeretse n'amafoto y'uyu nguyu, dore niyo mpamvu n'uyu yananyoboye aho nanyuze kandi niho. Ukumbwira ngo ugiye guhamagara muganga, sibyo? Ugiye guhamagara muganga, uhamagara ibyo utareba n'ibyo ureba, wanze kubifata zana. Jewe Zana, tubanze nicyo dufate. naguhamagariye. Fasha, Fasha, fasha. fasha, fasha we, mufate, mumufate. Mumufate. Kutanshikara. Mumufate, mufatire, mufatire. Ibijura bifite n'imbaraga byarukuvuna. Nose man, televiziyo ye niba yayitayemo hariya mu mazi, bro, ariko Utaducika ariko. We, urajya he? Urajya he? Ngwino. Mai nka data. Umva we, mumufatire. Kwagiye? Mufashe. Ntabwo Mufashe. ncika, urabeshyera ubusa. Mufashe. Mai nka data. Kamera matebuka. Kuzamuka. Izi nzira nimba ariko ni iz'umujura. Ndavunitse we. Media ni inkurikire, media ni inkurikire ibifashemo. Iyi mashini irimo amadokima. We, mwumuze we, munkurikire. Tabuka, tabuka. Munkurikire umujura. Tabuka. Kamera matebuka, tabuka, tabuka. Tabuka. Media ni Kamera mufashe. inkurikire. Zamuka. Iyi mashini irimo amadokima. Aho yigiye. Ntuze nawe kuza Ntabwo ducika. kuretinga ejo na buri cyumweru ngo njye mu kizami. Sha, mufashe, mumufatire we, mumufate, mumufate. Mujura. Mumufate we, mumufate, mfite mashini we, mumufatire we, mva man, mufatire, mufatire, mufate, mufate we, mfite mashini itamereka. Mufate, media mubifashe babibone. Sha, ni hatari. Yego, yego. Aramutisha. Yego. Shyira. Shyira. Mushyiraho. Mushyiraho, mushyiraho. Televiziyo ntaho ndimo mbona. Sha. Zana wa muti wa. Ndabura ibintu byinshi. Nutumacika uramwifata. Sha. Fata. Tura. Wa muganga. Tuza. Ni umuhatari we. Tuza sha, Ni tuza. umuhatari, ni umuhatari, Tuza sha. ni umuhatari. Wenda mpite nk'umushyira ku mutima, ni umuhatari. Mbabarire. Yampaye umuti kabisa. Mbabarire. Wari uducitse. Ni umuhatari. Utwirukanse sha. Ni umuhatari man. Bitwaye. Mashini. Ibiki mu nkoze. Wabijyanye he? Wabijyanye? Vamani, njye ndabura televiziyo yanjye, ibindi byo kabisa. Vuga. Mashini irimo amadokima, ibintu nari gupuritinga. Harabura icyumweru ngo njye mu kizami, bro. Hewe we. Bampayemo 300. Umuji. 300. Mumbabarire, ndi gupfa. Sha. Ni igihe cyanjye kigeze. Gumaho, gumaho. Uko bakwemeje ra. Ikibazo. Hamagara noneho. Ko yatuje, hamagara muganga akubwira igikurikiye ukora. Sibyo? Kabisa ufashije. Amahamwe. Ufashije tu, ufashije. Kankufashe 470. Izi ngizi. Ha. Reka nze muhamagare. Ibintu akoze, ibintu akoze, ibintu akoze. Muvugishe, muvugishe. Aro, yego muganga, ukoze ikintu gikomeye cyane. Mana we, ubu koko ndaguha iki koko? Biriya bintu koko nakwemereye ni bikeya, ni bikeya pe, ni bikeya. Uburyo wari wabimbwiye niko bigenze, ndi kukumva. Ndimo ndabarebereka mwana, nizire mwana wanjye, nizire. Niho namusanze, uretse yuko byose ntabibonye, namusanganye mashini yonyine. N'intebe. Ariko yeko n'intebe. Ndababona bari munsi y'umuseke sha, wabonye nk'abo yari arimo muri ruhurura y'amaseka, mwana wacu. Ari hehera muganga? Wagira ngo arimo aratureba muganga. Ngo duhagaze he, muga? None ndana iki cyokere fite. Bizanire sha. Oya. Tumuguye ahantu yari yicaye mu mazi, tumuguye ahantu yari yicaye mu mazi, ariruka aradukwepa. Nuko nari najyanye na ba Arirukanse yirukankira nari najyanye abantu ngo babifashemo b'abanyamakuru, nibo babifashijemo. Ntabwo dutinya itangazamakuru, nakubwiye ngo televiziyo yawe na ya radiyo iri iwawe mu nzu byageze n'amafaranga 60. Byagezemo. Ni amafaranga kahise nari nayakubwiye, ariko unyumvira noneho nayo ekoye. Reka Muganga we, muga, ibintu nkoreye Muga. koko, ibintu Muga. ukoze. Uri kuvugana n'umunyamakuru. Muganga we, wa muntu aracyari wa wundi pe. Ndetse uri kundeba gute? Wa muntu aracyari wa wundi. Oya. Uyu mutipe. Wenda akatuba Uyu tubone mutipe- ese muga, wenda aha akabazo najyaga k'amatsiko ngize. mutumira n'iwanjye, najyaga mutumira iwanjye Allo? akaza nkamuku. Oya, akatwumve. Ceceka, ubanza wumve ibyo avuga. Naramubwiye wa muhungu, amafaranga yaratanze nasigaye azayazana, urumva? Yego. Ugomba guhana n'abatwiyingirira, tukabica cyangwa tukabashyira mu mapoto y'amashanyarazi sha. Uwo muhungu yari inshuti ye sha, yajyaga amutuma kumuhahira sha. Okay, ibaze si umuzi. Singusi, si uyu se do, si uyu se. Yampaye nka data. Dore n'uyu, n'uyu. Muga, hari abantu benshi babiyitirira, bora bavugaho iki? Abo ngabo tugiye kuza tuba tubavana no kunyikisa, tuzabavanamo kuko bariya. Koyo we, mashini yanjye, amadokima arimo. Muga, wowe Printing. Wenda hari abantu benshi bafite Tuzajya. ibibazo bigiye bitandukanye, abari hanze y'igihugu, bo ubafasha iki? Ahwi. Yego. Amazina n'amafoto, nk'uko uwo muhungu niyo yazanye tukamufasha, urabyumva? Yego. N'inomero yacu mujye muyibaha sha, mwagahungu. Ni ukuri turashyira mu kiganiro pe, ku buryo n'abandi bafite ibibazo ku buryo wafasha. Inomero yanjye mujye muyibaha, dore uwo muhungu arayifite, urumva? Yego. Korera mu ibyo mbiyereke sha, ibyo mbiyereke. Oya, ibyo wakoze birahagije. Mwiza muga, mwiza, wiza ubwo ibyanjye biri mu rugo ho. Hanyuma se uyu muntu we icyo umutegeka ni iki? Icyo ugomba kumutegeka ni icyo wibwe ashaka ko tumukorera, tumwice cyangwa tumutegeka. Oya, mwihorere, mwihorere. Kuva namubonye ni n'isomo nafashe. Ntabwo kuva ibintu nabibonye biroroshye. Muga, mbabarira, ibindi ndabikurikirana nyuma, turanavugana nyuma. Na mashini ya silver wabibonye byose? Na Wagira ngo ari kubireba. Nabibonye. Byose byabonetse Mashini usibye ibyo ngibyo biri ndayifite. kubura, watubwiye ko nabwo nabyo Kuva biri wabishyikirije mu rugo, ubwo ni ibyo, ibindi byo nabibonye n'intebe. Fata uwo museke, uca akababi kayo, mukubite mu mugongo arindagire yo. Ngo shaka Mu mugongo. Kubita agende. Mu mugongo. Muhindukize, muhindukize. Yampaye. Mu Oya, akubwiye akababi. Shaka akababi k'uyu museke ako. Aka. Uwo museke mukubite mu mugongo sha, kubita kiriruka cyoka. Ni akababi. Ko ari Ni kubyuka. akababi ari Ngo kweguka. mukubite ngo ariruka. Na ka kantu nakamushyize mu gatuza, ni yahise atuza nkimubona, nkimufata arirutse. Yirukanka ntagenda. Arirutse pe. Nagenda. Koko ibyanjye Arenga. nibyo byari bibabaje. Arenga. Nibyo byari bibabaje. Bakunzi ba Kigali News 500, ni urugero rutari rworoshye. Koye kuva ibintu Kande bibonye. reka izo nimero nzivuge. Reka nze nzikwereke. Reka nzikwereke. Reka nzikwereke. Olivier aranyibukije, ntabwo twari Zikwereke. tutabuze izi nimero.